Muraho neza, reka nizere ko mumeze neza cyane. Nkuko mubibona nanone tugarutse muri Pibase cyangwa se muri VERRO mining. Abantu benshi iyi VERRO mining hari abantu benshi nagiye mbona nkabona bari kuyica amazi, kandi mu by'ukuri iyi VERRO nayo iri kutwereka ibimenyetso, ko mu minsi mikeya cyane igiye kuba listed, cyangwa se tugiye gutangira kuzigurisha zino coin za VERRO tumaze iminsi turi ku mining. Ngiye kubereka impamvu itumye nkora iyi video, impamvu iri gutuma mvuga ko iyi coin igiye kugira tugiye gutangira kuzigurisha mu minsi mikeya cyane, mu minsi mikeya, ishobora no kutagera mu kwezi, kugira ngo dutangire kugurisha zino coin. Okay, nta kindi rero, mbere yo kugira ngo dutangire ndakwitsa ukanda like kuri iyi video, hanyuma niba hari igitekerezo ufite ucyandika muri comment. Niba ari bwo bwa mbere ugeze kuri uyu muyoboro wacu wa Dariyusi Tech, nkandire subscribe kugira ngo tujye tubana no mu bindi biganiro cyane cyane bivuga kuri mining bigiye bitandukanye. Reka dutangire. Okay, nkuko mubizi rero iyi application turimo cyangwa se iyi mining turimo ni application ya PiBridge cyangwa se Pibase, bitewe n'uburyo uyita, ayo yose ni amazina yayo. Hanyuma ikagiramo amacoin, igiramo coin ziri ku isoko igurisha, harimo nka Ruby, urabona harimo Ruby, hakabamo za Pi, hakabamo n'izindi za Sidra, za USDT. Mbega nyine igiramo amacoin, mbega iyi ngiyi ni exchange nyine, ni exchange ariko ifite na mining yayo. Ubundi iyi exchange twayifunguye turi kugira ngo dutangire kugurishirizamo coin za Ruby. Ndakeka abantu twayitangiranye murabizi, dutangira tuyifungura tuye tuzi ko tugiye gutangira kugurishirizamo coin za Ruby, tuzi ngo Ruby izaristingiramo hano ku giciro cya menshi. Gusa icyo gihe Ruby network yaje kwihakana, ivuga ko ibyo bintu atari byo, iyi exchange nta masezerano ifitanye na Ruby network ko umuntu uzabasha kuguramo coin icyo gihe azabasha kubyirengera. Ruby network baje guhakana amakuru ko bafite imikoranire hagati y'iyi exchange na Ruby network. Hanyuma twebwe nyine nk'abantu bagurisha amacoin dutangira kuzigurisha, naribe wishimiye igiciro zasohokeye yatangiye kugurisha, na n'ubu baracyazigurisha, nuko igiciro kiri hasi cyane, ubusanga ari nk'amafaranga nk'ijana wenda y'amanyarwanda, urumva ni makeya cyane. Okay, noneho nyuma yaho muri application baje kuzanamo na mining yabo, noneho baje kuzanamo coin zabo ngo dutangire dukora iki, dutangire tuzimining. Baje kuzanamo coin zabo ngo dutangire tuzimining, aribwo bazanye mining yabo bayita VERRO, coin zabo nyine bazita VERRO, dutangira kuyimining. Hatangiye kuyimininga nk'izindi zose nkuko dusanzwe tumining izindi zose. Dore ni iyi ngiyi hano bayishyize hano, ahangaha hano ndakeka murahabura hano. Twe rero nk'abaminer natwe duhita dufatiraho dutangira kuzimining. Urabona kugezana n'izi saa turacyayimininga, nubwo harimo bamwe bacitse intege. Urabona nk'ubu ngubu abantu mfite bari active, urabona ni abantu 72, kandi mu gihe abamaze kunyinjiriraho muri iyi mining ni abantu 500 ariko urabona abantu bari active bari ku mining hari abantu 72. Abantu benshi bayiciye amazi bazi ngo nta kintu kizavamo, nta kizatanga, ariko icyo nakubwira cyo iyi mining niba uzi ko usanzwe uyikora, iyi application niba uzi ko usanzwe uyifite, ukaba usanzwe ufitemo account, ukaba udakora iyi mining, nakugira inama yo gutangira kuyimining hakiri kare, bitewe nuko yaje kugaragaza ibimenyetso ko izi coin tugiye gutangira kuzigurisha mu minsi mike, ishobora no kutarenza ukwezi nako gushobora kuba ari kunini. Okay, reka nze mbereke impamvu reka nze nyibereke. Nituza ahangaha kuri utu turongo dutatu, nuza ukahakanda, ukihakanda urahita ubona ko ya coin nayo yagize yamaze kujya mu zindi. Urabona ko harimo za TRC, harimo za, mbega nyine hano harimo amacoin menshi cyane yabaye listed kuri iyi exchange nyine, kuri exchange yanuze ya PiBridge. Okay, noneho nituza tugakanda kuri aka kantu,
reka dukande kuri aka kantu. Urabona ya coin bayizanyemo, dore ngiyi ya coin ya VERRO bayizanye yayo arizo zira turi ku mining, ariyo yira turi ku mining. Nuza ugakanda kuri aka kantu gutya, kakavivura kakaba kameze gutya, subibona kakaba kameze gutya. Icyo gihe coin yawe urasubira inyuma uhita uyibona hano, dore ngiyi urahita uyibona aha ngaha, dore ngiyi suyibona nayo isiza muri rwa rutonde bazira ziri hehe, ziri hano imbere, zino ziri kugurishwa hano. Gusa nureba neza urabona ko izi coin iyi ngiyi ntabwo yabagira ute, ntabwo yabayiha agaciro. Urabibona ntabwo yabayiha agaciro bitewe nuko ntabwo yari yaba listed biri official nyine, ntabwo yari yagira, ntabwo yari yatangira kugurishwa. Nureba izindi urabona ko zifite agaciro, urabibona izindi urabona ko zifite agaciro, ariko nurebayo uraza gusanga nta gaciro bari bagira ute, bari bayiha. Gusa iki ni ikimenyetso kitwereka ko iyi coin nayo mu minsi mikeya cyane turaba dutangiye kuzigurisha. Nababwiye ko mining dusanzwe dukora, nuza hano kuri mining, iyi mining dusanzwe dukora bayita VERRO, bayita VERRO. Dore ngizi coin nazo bazita VERRO, mining bayita VERRO na coin bakazita VERRO, nkuko ubibona hano urabibona, urabona toto, urabona ko hano bahita bakwereka toto za VERRO turi kugira turi ku mining. Urabibona iyi mining mushyiremo imbaraga cyane, nkuko ndi kubibabwira. Iyi mining ntabwo iri burenze ukwezi cyangwa se I don't know, ntabwo ndi banyira umushinga wenda basanga bayishyize hara kugira ngo batwereke ko igiye kuba listed vuba, ariko ibimenyetso iri kugaragaza nuko vuba ishobora kujya ku isoko. Vuba ishobora kujya ku isoko. Reka nze mbereke nk'abantu musanzwe muyikora, abantu muri active. Hano hari uburyo bwa booster, hano hari uburyo bwa booster, hano nuza ukahakanda hano kuri booster, hano ushobora kwirukansa mining yawe, ushobora kwirukansa coin uhabwa, uraza ukande hano nyine. Ngiye bitewe nuko nahakanze, ntabwo nahakanda tena nanone ngo bikunde. Hanyuma numara kuhakanda ugaruke naha ngaha, hano uraza naha ngaha, hano hose ugenda uhakanda nyine kugira ngo urebe ko baraguha tu bonus. Dore ninza nkakanda hano, nze mpakande murebe bagiye kumpa bonus. Ninza nkakanda nkahita nkora check hano check in, hano ndahita mpabwa coin imwe. Coin imwe ni nyinshi mo hano coin imwe ni nyinshi cyane. Ibaze ko amasaha 24 mfite bari abantu banyinjiriye, ariko mbasha kwinjiza coin zingahe? Coin ebyiri gusa. Si uko ubibona hano, dore ngize, urabona coin ebyiri zonyine gusa nizo mbasha kwinjiza, kugira ngo mve ko izi coin zishobora kuzagira agaciro kari hejuru cyane. Hanyuma nushaka gusoma na white paper, dore ngiye white paper yabo. White paper mbibutse ko ari uburyo bwo gusobanura umushinga, uburyo uzagenda, uraza uyisome witonze. Ngiye nta mwanya mfite wo kuyibasomera, gusa niba mushaka ko nzayibasomera, ko nzayibakoreraho ikiganiro, byandika muri comment, nzabakorera ikiganiro kiyisobanura. Gusa iyi mining, iyi application yanuze ya Pibase gukoramo, nabonye gukoramo KYC abantu benshi bibacanga, ariko biroroshye iyo ubishyizeho umutima. Zino mining zose dukora, iyo utabishyizeho umutima usanga KYC nyine zigoranye, ariko iyo ubishyizeho umutima KYC zigira ute, zirakorohera cyane. Ugomba kubishyiraho umutima. Nakoze video z'uburyo tubasha gukora KYC, usubira inyuma urebe. Narazikoze nyinshi cyane kabisa, uburyo tubasha gukora ama KYC byose nyine narabisobanuye. Atundi tuntu nshaka kuberekamo akantu ku kandi. Reka nisubirire inyuma, ndabona ira white paper yabo yatinze gufunguka, ariko uze kuyifungura uyisome akantu ku kandi. Okay, noneho nitugaruke hano kuri, reka tugaruke hano kuri team. Kansinze hano kuri team, noneho mbereke hano kuri team. Nitugaruka ahangaha kuri team, turaza tuhakande. Nitumara kuhakanda hano, ikintu turi bukore niki, tuhita tubona abantu bose banyinjiriyeho. Urabona dore ngaba abantu banyinjiriyeho, abantu 506. Dore ngaba aba bose ni abantu banyinjiriye, hariho abanyarwanda, abarundi, aba South Africa, aba Kenya, abo muri Uganda, abo muri ibihugu byinshi, za Cameroon, za ibihugu byinshi bigiye bitandukanye. Nkuko uri kubibona abantu 506 ni benshi. Noneho coin bamaze ku mininga bose hamwe 46,000. Izi nizo coin bamaze kubona. Ubwo nanjye ndimo hariya, urabona ko ngiye maze kugiramo coin 2,000. Hanyuma nitugaruka ahangaha kuri stati hano, kuri stati hano
nituhakanda hano tuhita tubona abantu ba mbere bamaze kugiramo coin nyinshi cyane. Umuntu wa mbere umaze kugiramo coin nyinshi cyane dore nguyu amaze kugiramo coin 6,000. Uyu niwe muntu wa mbere na mbere nkuko ubibona hano, amaze kugiramo coin 6,000. Urumva ntabwo ari nyinshi izi coin kugira uyibone abari tombora kabisa. Noneho umuntu wa kabiri amaze kugiramo coin 5,000, 5,000, wa gatatu 4,000, wa kane amaze kugiramo coin 2,500, hanyuma ngiye wa gatanu maze kugiramo coin 2,000. So ubona ngiye wa gatanu dore ngaba n'abandi harimo ndabona abahindi aribo bafitemo coin nyinshi. Wa mbere ni umuntu wahera niba ari wo muri Pakistan, banza ari wo muri Pakistan, I don't know rino bendera ntabwo ndabona ntarizi. Hanyuma wa kabiri ndabona ari Nigeria, bino bintu ni ibyanyu. Hanyuma uwa gatatu akaba n'iki gihugu ntacyo nzi. Uwa kane ni umuhinde, uwa gatanu ni umunyarwanda ari wenge, uwa gatandatu umunyakenya, uwa karindwi gutyo. Dore harimo n'abahindi, harimo abahindi benshi cyane. Ndabona abahindi ndabona bamaze kugera ku rwego ruri hejuru muri ibi bintu bya mining. Batatu mu bantu ba mbere. Ya urabibona gusa nanjye nyine urabona ko abanyarwanda nyine nanjye muri mining ndabahagarariye. Yazirago biba byoroshye. Mining yacu dukanda hano y'amasaha 20 nanashize turaza tugakanda hano muri iki kuri aka kanyundo nyine hano. Turaza tugakanda hano icyo gihe tuba dutangiye mining yacu. Urabona ko ngiye maze kuyikora nonaha. Urabona nsigaje amasaha 23 kugira ngo nongere kuhakanda. Urumva ni menshi. Hano iyo ufite abantu bakwinjiriye ukanda hano kuri ping member, hanyuma ukabibutsa ku mining. Cyagiye yaba yaguswe ku mining iyo hakanze ahita abona ko uri kumwibutsa ku mining. Guys, iyi mining mushyiremo imbaraga nkuko muri kubibona dore ngiyi coin bayizanye hano. Izi ngizi tugiye gutangira kuzirya mu minsi mike, kandi iyi bitewe nuko ari exchange isanzwe igurisha izindi coin, ira coin yabo ishobora kuzagira agaciro kari hejuru. Mushyiremo imbaraga rero turebe ko uyu mwaka urarangira turi kurya ku mafaranga y'izi mining. Dore ko tumaze igihe kinini turi gukora, ndabizi ko harimo bamwe batari batangira kurya ku mafaranga ya mining kandi bamaze igihe bari gukora. Rero nabo cyaba ari cyo gihe cyiza cyo kurya kuri aya mafaranga. Dore ko mu mpera z'uyu mwaka dufitemo n'izindi coin. Mu kwa mbere dufitemo coin zigera muri mining zigera muri 3 zizaba listed, tuzatangira kugurisha. Guys, twongeye dusubiye mu zindi video rero na Dariyusi Tech. Niba hari ikibazo ufite aho muri comment, dore ko ibibazo byanyu ari nabyo bituma dukora izi video.